ibyiringiro mu buzima bwawe hari ibyuzi ibyo ni impitagihe n'indagire foro igisigaye ni ahazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana n'ahazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu kirisito ari we mpana yacu ikomeye nk'umukiza ibyiringiro by'umugisha shuti mukundwa wo ukurikira ijwi ry'ibyiringiro fm ijana na gatandatu n'ibice bine ndagusuhuje ubuntu n'amahoro biva ku mana adataho twese no ku mwami wanjye yesu christophe bane nawe uyu ni umwanya w'ikiganiro ibyiringiro by'umugisha tumaze iminsi dufite ibiganiro by'uruhererekane aho tugenda tureba ukuntu imana yagiye yemera ko intambara tubona muri bibiriya zibaho ndetse n'uburyo yagiye itabara ubwoko bwayo bwa isiraheli iby'imana yagiye ikorera abantu bayo kera ni nako igenda ikora ibisa nabyo ikabikorera abantu bayo muri iyi minsi mu ntambara n'ingorane zose bahura nabyo muri ubu buzima bwa none kandi ni nako izakomeza kubibakorera no mu gihe kizaza ibi biganiro bifite insanganyamatsiko igira iti urugamba si urwawe n'urw'imana naho ingingo y'uyu munsi tugiye kuganiraho yo iravuga iti inzira iganisha ku kunesha umugabane wa kane uwo muri kumwe kuri mikoro ni erike ruhangara mbere y'uko dukomeza mu kiganiro reka tubanze twifatanye maze dusenge uhoraho imana ikomeye imana iriho yahozeho kandi zahoraho icyubahiro kibi cyawiteka cyose twebwe aho uba warembye turagushima kubwo ibikorwa byawe bitangaje wajya ukorera abakubaha turagushimira ko ukitubeshejeho tukaba tugejeje uyu munsi byose niwe tubikesha turagushimira kandi ko uhora utuzirikana buri gihe ukaduhuguza ijambo ryawe ndetse ugategera amatwi gusenga kwacu tugiye kureba uburyo wagiye wita ku gusenga ku mugaragwa wawe yihoshafati turagusaba ngo tugire ibyo tumwungukiraho ku bijyanye n'umubano wacu nawe kandi ukomeze kuduhuza muri iki kiganiro kugira ngo he kugira icyo iturogoya tubisabye mu izina rya yesu amen ubuzima buratugora ukatuvura tukumva twihebye tukibazaniye ibi bireba bikatwihorera nyamarimana irabirea izimamvu bituma bibaho hari umunsi tuzaruka aya marira kakibagirana nyaarimana radiyo ijwi ry'ibyiringiro fm ijana na gatandatu n'ibice bine turi mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha tukaba dukomeje uruhererekane rw'ibiganiro rukubiye mu nsanganyamatsiko igira iti urugamba si urwawe ni urw'imana ingingo y'uyu munsi yo ikaba ivuga ngo inzira iganisha kunesha umugabane wa kane duherukana ubushize tureba uburyo umwami wa yuda witwaga yehoshafati yigeze guterwa n'ihuriro ry'ibihugu bya edomu abamo wabo n'abamoni byamutereye rimwe maze agira ubwoba bwinshi cyane maze ahamagara uwiteka mu gutabaza uwiteka se yamubwiye iki icyo nicyo tugiye gukomeza tureba uyu munsi ubwo yihosha yabonaga yatewe n'ingabo zishyize hamwe icyo yakoze yahamagariye abaturage guhurira mu rusengero bagafata umunsi wo kwiyiriza ubusa bagasenga abantu baraje baturutse imihanda yose muri kiriya gihugu baza gushaka imana nk'uko umwami wabo yari yabibasabye yasabye imana kubaha imbaraga n'ubushobozi kugira ngo babone insinzi ku rugamba bari bahanganyemo n'abantu bari bararobanuwe bari barahawe amahirwe adasanzwe aha ndavuga ari iya moko yari yabateye aha ndagira ngo nkwibutse ko ari iya moko uko ari atatu yari yateye yuda ariyo abe domu abamo wabo n'abamoni kuva kera imana yari yarahaye amabwiriza Isiraheli ku gihe cya munsi ko atagomba kubarwanya no gushaka gufata ubutaka bwabo kubera ko ariyo yabubahayeho gakondo kandi bakaba bafitanye isano na israel none dore nibo bari bahindukiye batera yuda. mu kujya gusenga rero iyo shafati yahamagariraga imana kurinda umujyi wabo ndetse no kurimbura abantu bari batinyutse kuwutera ariya moko yari yateye yari yigaruriye ubutaka bwari mu bugize igihugu cy'isezerano imana yari yarahaye isirahere ni uko niko kugira umunsi wo kwiyiriza ubusa no gusenga abantu bose abagabo bose b'ibuyuda hamwe n'abagore babo ndetse n'abana babo bose bari mu marira imbere y'uwiteka bamwinginga nk'uko tubibona mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma igice cya makumyabiri umurongo wa cumi na gatatu shuti wowe nkurikiye ahandagira ngo nkubwire ko nubwo yehoshafati afati atari afite urwandiko ashyira uwiteka yandikiwe n'umwanzi nkuko byagenze ku mwami Hezekiya ariko yari afite icyifuzo ashyiriye imana imana yakira ibyo tuyizaniye byose maze ikagira icyo ibikoraho kandi ku musozo izina ryayo rihabwa icyubahiro igihe rero uri mu bihe bigoye cyane bimeze nko kugotwa n'abagome b’abamoni, igihe watewe n'abantu babi nk’abamoni, igihe wahuye n'ingorane zikomeye zimeze nko guterwa n'abantu bafite umwete wo kugira nabi nka bedomu ntugacike intege ujye urarama urebe hejuru kenshi iyo abantu bari mu ngorane zikomeye usanga bibaza bati “Ndagirane cyangwa se bati ndagana he bati ninde najya gutakira kenshi na kenshi usanga gutaka kwabo guherekejwe no kwikorera amaboko cyangwa gushakisha uwo bahungiraho nk'aho amaboko ya kimuntu ashobora gutanga igisubizo gikwiriye ukwiriye kuzirikana neza iki ngiki ni ukuri gukomeye kwizewe kandi guhebuje ko gutabarwa nyako gutabarwa gufite icyo kuvuze isoko rukumbi y'imbaraga ugushyira icyizere kitajegajega ni ukwiriningira byimazeyo no kwishingikiriza burundu ku kumanigenga isi yose yaba ukukuri gukomeye ko urugamba ari urw'uwiteka kwahoraga kwibukwa igihe cyose imisozi yo guhangayika ndetse no guhagarikishwa umutima nibitari ngombwa ntibyakwigera bigera mu mitima y'abantu yehoshafati rero yavomye kuri iri riba ry'ukuri kandi abavoma kuri ryo bose ntibazigere bicwa n'inyota na rimwe igitero gikomeye cyariya mahanga cyatumye gusenga aba aricyo kintu abantu bahagurukira gusenga byabaye ngombwa isezerano imana yatanze ku bayisenga tubona mu rwandiko rwa mbere rwa yohana igice cya gatanu wa cumi na kane nuwa cumi na gatanu riravuga ngo kandi iki nicyo kidutera gutinyuka imbere ye ni uko atwumva iyo dusabye ikintu nuko ashaka kandi ubwo tuzi ko yumva icyo dusabye cyose tuzi nuko duhawe ibyo tumusabye nanone kandi ni ukuzirikana ko tugomba kumenyesha umuremyi wacu ibyo dukeneye nta narimwe ajya asubizayo amara amasa umuntu wese umusanze afite umutima umenetse nta sengecuru na rimwe ivuye ku mutima rijya ripfu ubusa hagati mu ndirimbo zo guhimbaza kora yo mu ijoro nubwo ihora iririmba ntigibuza imana kumva gutaka kw’abantu bayo bayitakira imana yumva amasengesho y'abanyantege nke baba abandi bafite intege nkeya kurusha abandi bose mu isi ntabwo amajwi y'abamarayika ajya atuma isengesho nubwo ryaba ari irya bucece ritumvikana imbere y'imana ku bw'ibyo rero ntidukwiriye kwibagirwa ko amasengesho yagiye akuraho ubwami amasengesho yagiye atuma amasezerano asohora amasengesho yafunze iminwa y'intare amasengesho yazimije ubukana bw'umuriro amasengesho yahinduye ubusa ingabo z'abanzi igitangaje ni uko imana idakenera inama zacu nta kibazo cyiza na kimwe umuntu ashobora kubaza mu bikorwa byose imana ikorera abantu kuzirikana ko ubushobozi bwacu ari buke cyane nibyo byerekana ko twakuze mu bya byamwuka cyangwa se ko dusobanukiwe yehoshafati rero yazirikanye ibintu bitatu by'ingenzi mu isengesho rye bikwiriye kumenywa na bose ibi bintu bikaba byerekana kwicisha bugufi kwe bikerekana kugirira imana icyizere bikerekana kandi kuyiringira byimbitse mu isengesho rye tubona mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma ku murongo wa cumi na kabiri yehoshafati yaravuze ati imana yacu ntiwakwemera kubahana nta mbaraga dufite zarwanya izo ngabo nyinshi ziduteye kandi tubuze uko twagira ariko ni wowe duhanze amaso shuti wowe nkurikiye ngira ngo wumvise ibintu bitatu byaranze irisengesho rya yehoshafati wabaze uti ibyo bintu se ntibihe ikintu cya mbere bwa mbere nta mbere yehoshafati yaragize ati nta mbaraga dufite aya magambo rwose ni ukuri ibyo yavuze ni ukuri imana ifungura ibiganza byayo igahaza kwifuza kw'ikiremwa cyose aba marike umuntu inyoni inyamaswa amasi yo mu kirere n'ibimera mbega ubuzima bwose muri rusange ikintu cyose umuntu abasha gutekereza byose bibeshwaho n'imana igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya cumi na karindwi umurongo wa makumyabiri n'umunani kiratubwira ngo kuko ari muri yo dufite ubugingo bwacu ubwo yiyohoshe yavugaga ngo nta mbaraga dufite yavugiraga ibyaremwe byose ariya magambo ahamya ko ikiremwamuntu kidakomeye mu miterere yacyo ntabwo gifite ubudahangarwa bwose nta bushobozi bwose gifite nicyo bivuze nta kintu dufite twaha imana yacu y'urukundo mbese yiyohoshe n'abantu be icyarimwe bavugishije ukuri mu kuvuga kuriya yari afite ingabo zigera kuri miliyoni imwe n'ibihumbi ijana na mirongo itandatu zatojwe neza ingabo zifite imyitozo ihambaye zari zitegereje itegeko rye ngo zijye kurwana ariko uwo arahindukira aravuga ngo nta mbaraga dufite hejuru y'ibikoresho bya gisirikare n'intwaro nyinshi zihambaye hejuru y'abagabo b'intwari yari afite bari biteguye gusa guhangana n'abanzi yohosha yarateruye aravuga ngo nta mbaraga dufite iyo witegereje neza ubona ko ariya magambo ye yerekana kwicisha bugufi ndetse no kwemera ufite mu biganza bye iby'ubuzima byose biteye ihumure kumenya ko hariho imbaraga ishobora guhindura umunyantege nke akaba umunyambaraga ibi yesu yabitangarije pawuro mu rwandiko rwa kabiri rw'abikorino mu gice cya cumi na kabiri umurongo wa cyenda ubwo yamubwiraga ati ubuntu bwange buraguhagije kuko aho intege nke ziri ariho imbaraga zanjye zuzura icyo twavana muri ariya magambo ni imana yumvise guhamya kwa yehoshafati ko nta mbaraga bafite nubu ngubu iracyategereje n'abandi bayihamagara muri buriya buryo ishobora gufasha itorero ishobora gufasha abantu bayo ishobora gufasha umuntu ku giti cye mu ntambara zose zishobora kwaduka ariko rero Hagomba kubaho kuyiringira kwicisha bugufi kuzirikana ko ari umwami kubaha ndetse no kuyishingikirizaho usesuye nk'uko yohoshafati yabigenje hanyuma se ikindi yohoshafati yatangaje tubona mu isengesho rye ni iki ikintu cya kabiri yohoshafati yagaragaje yerekanye ko atazi icyo gukora yaravuze ati tubuze uko twagira aha nanone hagaragara guhamya ko umwami wa kane wa yuda ari we fati yiringiraga imana koko rimwe na rimwe tujya tubona abantu bitwa ko ari abahanga baba bafite ibisubizo by'ibibazo byose tujya tubona abantu b'abanyabwenge cyane basa naho bazi ibintu byose bibaho ariko yohosha we yemeye yuko ntacyo azi ni he yari kwerekera nyuma y'uko yari amaze guhamagarira abantu be bose kwirizwa ubusa no gusenga nshutiweho nkurikiye hagomba kubaho umubano udasanzwe hagati y'imana n'abantu bayo bose inezezwa ni abayisanga bayisanga n'imbaraga nke zabo bakayisanga batazi icyo bagomba gukora bakayisanga ariyo biringiye gusa tugomba kwemera ko imana ariyo ifite ububasha n'imbaraga imana ihimbarizwe uwiriwe tugomba kugira kwizera twemera ibyo ivuze byose tudashidikanyije mu gitabo cyitwa abahanuzi n'abami profets and kings ku ipaji ya ijana na mirongo icyenda n'umunani kugeza ijana na mirongo icyenda n'icyenda umwanditsi wacyo witwa elene wayiti avuga ko yihosha fati yari umugabo w'intwari kandi w'umunyamwete yamaze imyaka myinshi yubaka igisirikare cye gikomeye ndetse n'imijyi ye ikomeye yari yiteguye guhangana n'umwanzi wese ariko ubwo yaterwaga kiriya gihe ntiyigeze yiringira imbaraga za kimuntu ntabwo yiringiye gutsinda urugamba akoresheje ingabo ze zarangwaga na disipuline ikomeye cyangwa se no kumvira ntabwo yari yiringiye gutsinda urugamba binyuze mu mijyi ye yari izengurutswe rwose n'inkuta zikomeye ahubwo yari yiringiye insinzi binyuze mu kwizera imana ya isirayeri ni muri ubwo buryo rero yashoboraga gutsinda biriya bihugu byari byahurije hamwe imbaraga zabyo ngo bakureho yuda mu ruhando rw'amahanga mbese umwana yasaba icyarya uyu mubyeyi ukamuhihuye oya mbese ko tuzi gutanga ibyiza mbese imana yo yakorewe

reka noneho turebe ikintu cya gatatu yohoshe afati yahamije muri iriya sengesho rye ikintu cya gatatu yohoshe afati yabwiye imana ubwo yasengaga yaravuze ati ni wowe duhanze amaso nta kintu cyiza nko kubaho ubuzima bufite icyerekezo nta kintu cyiza nko kubaho ubuzima bufite intego ibibazo bidusaba ko tubyitaho bigenda byiyongera buri munsi ibitesha umutwe abantu bitabarika bigenda bisaba ko umuntu ahura nabyo buri munsi ariko se n'indubikemura yewe shafati yari ari mu gihirahiro gikomeye abamo wabo abamoni abedomu bari mu nzira baje kumurwanya we n'abantu be baratuye bavuga ko nta mbaraga bafite kandi ko batazi icyo bagomba gukora ntibari bazi icyo gukora ariko amaso yabo bari bayahanze uwiteka shuti wowe nkurikiye kenshi na kenshi ibi nibyo bijya biba ku umuntu ku giti cye ibi bijya biba ku gihugu bijya bibaho no ku itorero bibaho no ku muryango runaka maze abantu bakisanga mu gihe ihera kenshi na kenshi abantu bajya biyisanga bari mu bihe bikomeye cyane biruhije gusobanukirwa no gukemura icyo gihe iyo bimeze bityo igisabwa ni kimwe ni ugutuza kuko imana ibigenzura byose niba rero wowe warabaye nka eho wakwirakwije ijambo ry'imana mu gihugu cye cyose agasaba abacamanza bakajya bakorera mu mucyo bakirinda ruswa bakarangwa n'ukuri bagaca imanza zitabera nawe rero niba ari ukumeze witurize igihe cyose uhuye n'ibibazo kuko imana iyi bigenzurira hafi igenzurira ibyawe hafi byose ibikurikiranira hafi ibyawe byose yarabyishingiye ibyawe byose rwose ibifite mu biganza byayo amagambo ya dawidi amagambo yo kwiringira imana tubona muri zaburi ya makumyabiri umurongo wa karindwi niyo yehoshafati yagenderagaho aya magambo aravuga ngo bamwe biringira amagare abandi biringira amafarashi ariko twebweho tuzavuga izina ry'uwiteka imana yacu yehoshafati yakomeje gutumbira icyerekezo kimwe amaso ye yayahanze imana ibyiringiro yari ayifitemo byamwumvishaga ko imufitiye igisubizo cyiza yuda yari yaragiye isubirirwamo kenshi ubushake bw'imana bari basobanukiwe ibyo ibishakaho bari basobanukiwe uburyo yanga icyaha kandi bari bazi neza n'ibihano bijyana na cyo ubwo rero bari bahanganye n'ibibazo bikomeye byo kurwana n'abamoni ndetse n'abamuwabo n'abedomu bari biringiye ko imana izumva gutaka kwabo basaba ubufasha yohoshafati ntiyigeze akabiriza cyangwa se ngo atubye ibibazo yari afite kenshi na kenshi mu bantu bijya bibaho yuko dusenga imana ariko ibibazo byacu tukabigira ibyoroshye cyangwa se tukabikabiriza cyane kurenza uko biri kuri yohoshafati ntabwo ariko byari bimeze nubwo yari afite igihugu cyateye imbere mu by'iyobokamana nubwo yari afite igihugu gifite igisirikare gikomeye nubwo yari afite igihugu gikomeye mu by'imitegekere ntabwo yigeze agendera ku migisha yo mu gihe cyashize cy'ahahise ngo abe ariyo yishingikirizaho yahindukire imana ye ifite impuwe nyinshi n'imbabazi bihoraho kandi bigahora ari bishya uko bukeye amagare y’intambara amafarasi y’intambara imbaraga z'igisirikare imijyi yari izitiwe ku buryo bukomeye byari ubwirinzi bwiza rwose ariko ntabwo byari bifite ubufasha bukomeye byatanga mu bihe bikomeye cyane inshuro miliyoni yuda yari irimo inshuti yanjye kugira imbaraga kugira ubutunzi bwinshi kugira amaboko kugira inshuti nyinshi kugira imiryango myinshi cyangwa se umuryango mugari kugira amashuri menshi n'ibindi byinshi ntarondoye bifite agaciro muri ubu buzima ibyo rwose ni byiza bijya bifasha ariko haba igihe umuntu agera mu bihe bikomeye inshuro za miliyoni ku buryo bya bintu byose yari yiringiye bya bintu byose by'agaciro bitabasha kugira icyo bimumarira habaho igihe uhura n'umwanzi ufite ubukana bukabije kuba bwinshi ku buryo ibyo wakagombye kwitabaza byose ntacyo bimaze habaho igihe umuntu ahura n'uburwayi bukomeye cyane ku buryo amafaranga menshi atunze imiryango afite ubushobozi bwo kubonana n'abaganga bakomeye bo hirya no hino ku isi no mu mahanga umuntu afite byose ntacyo bimumarira imana niyo mufasha wacu rukumbi buri gihe n'iteka ryose yohoshe afati muri iki gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma mu gice cya makumyabiri umurongo wa cumi na kabiri yaragize ati ni wowe duhanze amaso imana izatubera byose muri byose nta ruhare rwa yuda ntabwo ari ingabo zayo yemwe nta nubwo ari amateraniro yo gusenga nta na kimwe rwose muri byose cyari gikwiriye gufatwa nk'aho gikwiriye kwishingikirizwaho muri iriya ntambara yehosha fati yaragize ati ni we duhanze amaso imana yari kubabera byose imana ari gukomeza kugaragaza ko ishobora byose imana ari gukomeza kugaragaza ko imenya byose imana yari gukomeza kugaragaza ko ibera hose icyarimwe imana ni umunyembaraga imana ni umwami w'ijuru n'isi imana niyo mugenga wa byose imana yari gukomeza kwerekana ko ari umucunguzi n'umukiza yehoshafati ntabwo yari yaririningiye imana nk'uwo bashoye imari hamwe ntabwo rwose yayifataga nk'umunyamigabane ufite ahari mirongo icyenda n'icyenda n'ibice icyenda ku ijana by'imigabane yose igize imari bari basangiye kuri iyo hoshafati ntabwo imana yari kuba umwe mu batanze umusanzu cyangwa se umufatanyabikorwa muri iriya ntambara iyo hoshafati ubwo yasengaga yatangaje ukuri gukomeye twese dukwiriye kuzirikana ubwo yavugaga ati ni wowe duhanze amaso imyaka magana menshi nyuma ya kiriya gihe intumwa petero. yaje kubishimangira mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu gice cya kane umurongo wa cumi na kabiri ubwo yavugaga ati nta wundi agakiza kabonerwamo kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo aha ngaha yashakaga kuvuga izina rya yesu keresito Ariya magambo ya petero yongerera agaciro igitekerezo cya yohosha fati na none wamwanditse witwa elene wayiti muri cya gitabo nigeze kukubwira Abahanuzi n'abami profeti andi kingi ku ipaji ya magana abiri na kabiri nawe yaranditse ati imana niyo ari imbaraga za yuda muri iriya ntambara kandi nayo mbaraga z'abantu bayo uyu munsi wa none ntabwo dukwiriye kwishingikiriza ku bikomangoma cyangwa se ibikomerezwa kandi ntabwo dukwiriye gushyira abantu mu mwanya w'imana tugomba kuzirikana ko ikiremwa muntu cyose iyo kiva kikagera kijya kibeshya kandi kijya gikosa kandi dukwiriye kuzirikana ko uba ufite ubushobozi bwose ari we munara wacu ukomeye uturinda mu bihe byose byihutirwa kandi bikomeye tugomba kumva ko urugamba ari urwe ubushobozi bwe ntibujya bukama kandi bisa n'aho bidashoboka bizatuma insinzi irushaho gukomera rwose Umwami shafati yayoboye abaturage be mu nzira yo guhamya icyizere mu mana nawe ubwe yari afite umubano we n'imana uwo mwiza kuri yuda ya kiriya gihe kandi ni isomo rikomeye kuri twebwe uyu munsi wa none yayoboye akoresheje gutanga urugero amaso ye ndetse n'ay'abaturage be yari ari kuwiteka we twahuriye kuri uyu murongo w'ibyiringiro efemu ijana na gatandatu n'ibice bine uyu munsi ndagira ngo nguhamirize ko ubuzima bwose bufite imana nk'icyerekezo rukumbi butazabura guhura n'intambara

amen ese n'ubuhe buhamya ushobora gutanga n'icyo wavuga igihe wapfushije umwana wawe w'umuhungu cyangwa se umwana w'umukobwa n'icyo wavuga igihe wabuze akazi n'icyo wavuga igihe banki yateje cyamunara inzu yawe cyangwa umutungo wawe n'icyo wavuga igihe amasezerano wagiranye n'uwo mwashakanye yasheshwe mugatandukana n'icyo wavuga igihe wahuye n'uburwayi bukomeye nka kanseri bukaba bukomereye nabi ikintu ukwiriye kuvuga ijambo rikomeye ushobora kuvuga niriringo niwe duhanze amaso igihe rero ingorane zikomeye zo mu buzima zadutse kandi zizaza rwose nta kabuza nubwo zitazaba zimeze kimwe igihe cyose nakugira inama yo kujya usoma ariya magambo ya yehoshafati aboneka muri kiriya gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma mu gice cya makumyabiri umurongo wa gatatu kugeza uwa cumi na gatatu cyane cyane uriya murongo wa cumi na gatatu ahavuga ngo nuko abayuda bose bahagarara imbere y'uwiteka bari kumwe n'abana babo batoya n'abagore babo n'abana babo bakuru uriya wari umwanya wo kunesha cyane gukomeye mu buryo bw'umwuka niba rero nawe ushaka kunesha mu ngorane n'ibyago byose uhura nabyo mu buzima cyangwa se uzahura nabyo haba mu buzima bwa none ndetse n'ubuzima bw'ahazaza niba ushaka kutazigera uhungabanywa n'ibibazo byose uzahura nabyo inama nta yindi ni uguhanga amaso uwiteka ikiganiro cyacu reka tugisubikira ngaha uyu munsi tuzasubira ubutaha wari kumwe na erike ruhangara mu gusoza ndakuzirikana mu isengesho ngusabira ngo imana yanjye imana y'amahoro ikurebe neza irebe ingorane n'ibibazo byose ufite kandi kurebana amaso yayo y'imbabazi kandi ndagusabira ngo ijye ikwibutsa kuyihanga amaso kandi wibuke buri gihe y'uko urugamba atari urwawe ahubwo ari urwayo ibi ndabisaba mu izina rya yesu amen ibyiringiro mu buzima bwawe hari ibyuze ibyo ni imputagihe n'indagire foro igisigaye ni ahazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana n'ahazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba kurikiri ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa yesu kirisito ari we mwana yacu ikomeye nk'umukiza uttuzmuriruiibyiringiro by'umugishagisha